Nkuko mubibona turi kuri Mont Kigali muri Fazenda Senga hatangiriye isiganwa ry'amagare yo mu misozi ni Rwandan Epic 2024 yitabiriwe n'abakinnyi 64 baturutse mu bihugu 16 abose barimo abanyarwanda 19 kuri uyu munsi wa mbere hakinwe prologue ni isiganwa abakinnyi basiganwa n'igihe buri umwe ku giti cye ariko noneho muri Rwandan Epic akina ibyiciro no kuvuga ngo abari amakipe y'abagabo amakipe y'abagore n'amakipe y'abavanze ikipe imwe bigizwe n'abakinnyi babiri urumvikana ko hari ikipe igizwe n'umugore n'umugabo muri icyo cyiciro cya mix cyangwa se mu gihe ukina abakinnyi bavanze kuri uyu munsi wa mbere ni abakinnyi bakoze intera y'ibirometero 8 n'ibice 8 aho umukinnyi wa mbere waje kwitwara neza ni Axel ndetse na Pierre baje kwigaragaza mu gihe Daniel Gatof wari watwaye isiganwa ry'umwaka ushize we na mugenzi we babaye bakabiri naho Banzi Bukari ndetse n'umunyarwanda Munyaneza Didier baba bagatatu mu cyiciro cy'abagabo ubindi byiciro byakinnye hari nka Ntakirutimana Marthe wakinanye na Siska batwara umwanya wa mbere mu bagore mu gihe mu cyiciro cy'abavanze naho agiye kugaragaza abakinnyi b'amakipe atatu yakinnye naho burumvikana hari abatsinze isiganwa rizakomeza ku wa kabiri aho abakinnyi bazaguka kuri Nyirangarama bagana mu kigo cy'amagare cya Musanze n'isiganwa rizasorerwa ku ntera y'ibirometero 75 birumvikana yose ari umunsi wa kabiri muri 5 igomba gukinwa kugeza ku gatanu muri Rwanda na Epic ya 2024 igihe izabanamo nawe kugeza yose irangiye isiganwa rya mbere ryagenze neza nubwo hari harimo ahantu hagoye ariko nyine byarangiye neza nta kibazo nta muntu waguye ngo avunike yagenze neza mountain bike ni umukino usaba kuba uzi technique uzi kumanuka uragoranye ku bantu benshi ariko navuga ko woroshye nanone wabyitoje igisobanuro kirahari kuko niba dutwaye stage ya mbere birashoboka ko twatwara n'iya kabiri cyangwa yose tukayitwara ni isiganwa ryari rimeze neza ku ruhande rwawe n'umutima wanjye nubwo twagize agapane gatoya akaza ku umunyiruka aza kuvamo tugeze muri hafi muri finish ariko ntekereza ko birani kimwe mu bice bigize mountain bike nta kintu gisha kiba cyabayeho ntekereza ko rero igisigaye ari ugutegura stage ya mu gitondo ndetse nariyo stage ndende muri competition tuzashyira urabona abana bazungu bafite tactique ziri hejuru muri mountain bike kuko babizobereye nuvuga ngo icyo tugomba gukora ni ukugaragaza gukoresha ubwenge tugafollow ingano no twagira nk'ahantu hazamuka twatwareba ko dushobora kuba twashyiramo gap kugira ngo hahandi hamanuka bataza kuza kuba batudropinga kuko baba bari fast cyane ko bari ibintu babazobereye bahura n'amakomisiyo menshi atandukanye ya mountain bike ariko I hope ko uyu mwaka hari icyo dukwiye gukora natwe tukagaragara kuri podium